yavuye kwa muganga basanga na kantu gatoya kapfuye usanga nta kibazo ubu ngubu ni tayari nka cya kifu. Subscribe. Vuga ngo social media subscribe. Social media. Kuko twabibasezeranije ko tugomba kujya tubagendera hirya no hino tukabashakira inkuru tukabashakira ibiganiro bigiye bitandukanye byo kugira ngo tumenye ese hanze yaho ngaho uri byifashe gute, ese hanze yaho ngaho wicaye bimeze bite. Niyo mpamvu twasubiye ahandi Kibagabaga, hahandi hari wa mugabo wari wakubiswe n'umugabo wa Mimi yari yinjije ndetse agakomereka cyane bikarangira ari kuvuga ko agiye kugenda ubundi akirwariza. Twasubiye rero kumenya ese uwo mugabo wakomerekejwe aracyariho cyangwa se ibyo byararangiye. Ndagira ngo rero mudufashe mugume kubana natwe ubundi tumugereho tumenye neza niba koko ibikomere yagize uwo munsi byarakize cyangwa se hari ingaruka bimufiteho kugeza uyu munsi wa none. Ntimukure amaso yanyu kuri twebwe. Sana. Salama papa. Salama. Amahoro. Yego. Umeze neza? Umeze neza. Urakomeye cyane. Nakomeye. Noneho uri tayari? None nakomeye umutwe wari woroshye bari bawumenye. Umutwe bari bawumenye? Bari bawumenye bangumiza akantu mu mutwe sinzi akari kowe. Ntabwo namenye kandi ko bakubise gutya. Barakamena byahatanye. Ariko kugeza ubu noneho uri tayari? None tayari noneho ngo banjyanye ahantu kwa muganga. Banjyanayo numva bari kudoda bari baniye n'ikinya. Numva bari kundoda nako navuga ndi muzima ndi tayari. Ninde wakuvuje? Ni Mimi ni uwo mugabo wakugize gutyo? Nta mafaranga yamaye njya kugira. Ariko bongeyeho nandi nta kibazo. Ubu mumeranye neza? Nta kibazo ubu yakongera kugutuma ukagenda? Ntari yakongera kandi ariko ndaza mbishyira ku mpande y'urugi ntabwo azajya kwinjira. None se vava tubwize ukuri, ubundi ikintu wari uje gukora cyagiye ni igiki? Wenda cyagiye wanze kubitubwira kubera ko wari ukomeretse. Ikintu wari uje gukora cyagiye ni igiki? Nayimuzaniye ibintu yanumye. Ibintu yanumye nta n'ibindi nta n'iziganza nayifitanye nawe. Ariko turaziranye. Muraziranye? Yego. Ubundi uhageze uhasanga ariko turanakundana. Yari mukundana muhe buryo? Gukundana gutya bisanzwe, akazi navuke ku kazi bikabaho neza yuko mukundana bitewe no kumenyana amazi cyangwa gutuma n'izindi. Yari yakubwira ngo aragukunda se? Oya, ntabwo twavuganye nawe kuko twakicaranye ngo. Wowe se wari wamubwira ngo uramukunda? Ndeka nta kanya nabiboneye. Nta kanya wabiboneye? Nta kanya nakwicarana nawe kugira ngo tubivugane. Aramutse akubwiye ngo dukundane se wabyemera? Njyewe nuko naje bitunganye nkagenda nkomaga gutya nabize nasohoka bakangurukana ariko ntabwo nta kibazo. None se bava nk'ubu Mimi aramutse agutumiye akubwira ngo dusangire akantu yarangiza ukabona kwinjira mu cyumba wabigenza ute? Ubundi agahita akuramo imyenda wabigenza ute? Oya, keretse maze kubwira nyir'ubwite wawe ndanye ukanganya akaza kawe bari tuzanye. Ni ukuvuga ngo wowe wapanze na Mimi sibyo? Akubwira ngo ngwino tujyane mu rugo, urumva? Ubundi akakwinjiza mu rugo nta n'ikibazo gihari. Ubundi wagera mu rugo ubundi agahita yinjira mu nzu ubundi agahita akuramo imyenda, wakora iki? Nawe wahita ukuramo cyangwa wahita wiruka? Ushobora gutekereza ibyo bagukoreye guhita urika. Guhita ureka ntabwo wahita ufatira. Akose ubundi vava ubundi uri muzima hagati nyine bakeka ko ndi muzima ariko si ndi muzima. Ubu ntabwo ujya ugira gutya, ntabwo ujya utera amarishariyeri gutya? Reka tuzabibaza Imana. Tuzabibaza Imana niyo yandemye. None se ubwo ni ukuvuga ntabwo harya wigeze ntabwo wari wigerageza uvuge ngo gutya na gutya gutya na gutya? Ariko njyewe ntabwo meze nk'aba bandi bajya kurongora abana cyangwa ihene. Njyewe ndi umuntu tayari ugomba kwifotora. Nanabishatse ntabwo najya kurongora ihene cyangwa umwana. Uba warongora iki? Nabishatse najya gushaka umukobwa n'umurongo.
umukobwa Eh, ungana iki ariko ntabwo najya kurongora ihene nk'abantu warongora umukobwa ungana iki umukobwa ni ikiwukuze nyine nk'imyaka ingahe urabona wowe uri musaza we ni ufite nini? 22 22 vare nizo mvi ufite koko nizo mbi ahubwo nibyo hatari nibyo hatari ubu se ugiye nko kurongora uwo mukobwa w'iyo myaka ubu nakubwira ngo urampe 5,000 wabimuha none se we njyewe mubwiye yuko nta mwana afite yambaze nzagenda agaperereza agasanga hari umwana nabyaye nyine akubwiye ngo ndaguha ariko urampe 5,000 nayo nta mwana reka nananyamwe nambwiye ati turi iwacu nambwiye ati byihorere genda wowe wumva wamuha nkangahe aguciye 5 wamuha nkangahe wowe nayo namuha kubera iki nayo namuha kuko iwacu ntabwo iwacu ariko duteye none se ujya wumva uzazana umugore yari bava none se uko Imana ibikora njyewe ntabwo bakubwiye yuko ari umuntu Imana yahamagara iyo ugiye gupfa Imana yaguhamagara none se upfuye utazanye umugore uzi ko bajya babahamba n'ikara wamekana ibyo byoroshye noneho gupfa rero ni benshi cyane harimo we imodoka bambuka igahita irasya neza ikabasya neza ikabashyira ku ikamera nk'agahunga noneho njyewe ntabwo ndagahunga ariko rero noneho sasa rero nabiretse njyewe ndabyiye wowe warabyihoreye narabyihoreye ntabirutwa ntabihwanye ntabirutwa ntanabihwanye ni ukuvuga ngo byose ni kimwe byose ni kimwe pro none se vuba ibintu bijyanye n'ama social media urabizi ibyo ngibyo byumva gutyo ubundi iyo bavuze social media ubundi wumva iki wowe njyewe tubisobanura ugereranyije se iyo bavuze social media ubundi wumva iki wowe wabisobanura oya nyine urabona wowe uri umuntu mukuru wowe ugereranyije iyo bavuze ngo social media ubundi wumva iki nakumva ari radiyo ivuga cyane social media bakumva ari radiyo ivuga cyane ikintu cyitwa WhatsApp urakizi ni WhatsApp kuri telefone WhatsApp ni iki WhatsApp ni ukujya kuri WhatsApp ukareba abantu baguhaye ubutumwa WhatsApp ni iki ntabwo baguheje ubutumwa oya so nyine WhatsApp ni iki ubundi WhatsApp ni ubutumwa bworoheje WhatsApp ni ubutumwa bworoheje kuri WhatsApp Facebook byose bijya gusa ariko ntabwo diferanse ibiri ubwo diferanse ni iyihe diferanse biba bitandukanye n'ikintu gukoresha cyangwa na telefone ufite vare ufite telefone oya uvuga ngo social media oya gerageza vare kandi vare mwana nawe ntujye ugira ariko ujye uba umusaza ubundi wowe uri umusaza avuga ngo social media subscribe live subscribe vuga ngo social media subscribe social media aya ntabwo turabundi kubyumva ukabyandika ariko ntabwo wapirata subscribe ngo vuga ngo like share subscribe aka kantu karakunaniye uzi ko aka kantu kavuga aka kantu ugerageje ukavuga uzi ko nakugurira agacupa nk'aka kantu subscribe subscribe nzabikubaza ubwo ni bwa ngo n'akantu nzakagurisha nibyo oya nzakagurisha kuko ngaho bivuga nyine bivuga subscribe uzabivuga ejo ndabikubwira vare ikintu cyari kituzanye rero
kwari ukumenya niba aha hantu wakomeretse nta kibazo byaba byaraguteye, niba uruguma rwarakuze cyangwa se uruguma rwarakize. Njye nta kibazo n'abaturanyi babona aha ngaha ko nta kibazo, baraje barahurura, bamaze guhurura basanga nta kibazo. Navuye kwa muganga basanga nta kantu gatoya kapfuye, usanga nta kibazo. ubu ngubu ni tayari nka cya kirungu, nka cya kirungu rwose ni tayari. Bavuga ngo I am very fine. I am very fine. I'm very fine. I am very fine. I'm good now. My fine. I'm good now. Now I am good now. I am good now. Ngaho mu gusoza ndagira ngo banze ubwire uyu mukunzi ukurikiranye ino media, naho ubwira ngo wowe mubwire ngo wowe ukurikiye ino media TV ndagusuhuje kandi ndagusaba kuguma kubana na ino media TV, ukanda subscribe, like ndetse na share. Yesu mubwira uti wowe ukurikira ino media TV ndagusaba ukanda like, subscribe na share. Utwo tuntu dutatu konyine. Uzi uburyo aba bantu bagukunda, baragukunda bya hatari. Abwira uti ndagusaba ukanda like, subscribe na share. Babwire vare ndagusaba ukanda subscribe, like na share. Mukanda Subscribe, like na share. Mukanda subscribe, bivuga neza. Subscribe, ukanda subscribe, like na share. Subscribe na share. Na like. Ngaho basezera babwire ngo ciao ciao. Bye bye. Bye bye.